ndamuhamagara ndamubwira twagize ikibazo, umufasha wanjye twari dufite gahunda yo gukora ubukwe mu gitondo, ariko ubu yagize ikibazo yasaze. Ndabyirengagiza mu mutima, numvaga mfite imbaraga z'umutima zizeye ko biri burangire. Ndagenda ntanga imyenda ku bantu bari kunyambarira, nambika abagariso, nambika n'abasista bari twari kuba turi kumwe, n'abamama bari bamperekeje mbaha imyenda. Bose nta muntu wari ubizi, nari nakomeye umutima mvuga ati uko biri bugende kose ndajya kumufata yabaye muzima. Igihe icyo nibuka ni kuwa gatanu, nzi neza ko ubwo nari nazanye na Marene tukaza tugasasa, twamara gusasa nari ndi kumwe na sista nyine turataha, na Marene turatahana tubenyere, nabwo mubwira ibyo bindi bimwe nari nasabwaga nyine, wenda ntari nakabona ku ka mwanya kutwara utuntu tworoheje, nahise na nyine tugera mu rugo. Njyewe nawe naramubajije turi mu bukwe, naramubajije ndamubaze ko na ndeba twambaye ikanzu turi mu rusengero dote yarangiye, mbona nyine baratsitse, ariko nyine ndabareka dukomeze ubwo bindi ndibuze kubyakira ibisobanuro nyuma. Nta gushidikanya ni ibitangaza Imana yakoze, kuko ubu ngubu imbere yanjye nubwo bari buze kutwibwira ndi kumwe n'umuvugabutumwa witwa Pasi ndetse n'umufasha we witwa Teta, bamaze nako bagiye kuzuza amezi abiri, ntabwo aruzura, harabura ibyumweru bibiri, bashakanye nk'umugore n'umugabo. Ariko icyo nakubwira, impamvu yatumye nzangaha, impamvu yatumye mbagenderera, ni urugendo rutoroshye. Mu gihe abantu babyuka mu gitondo ibintu byose bimeze neza, bo babyutse ari induru gusa, babyutse ari induru gusa, ndetse umukobwa ubukwe bwabaye burangira atazi uko byagenze. Reka ndeke kubibavugira, reka batangire batwibwira. Turatangira duha ijambo umutware nk'umuntu ukuriye umuryango, ubundi aduciremo muri makeya atubwire ese ibyo bintu ku bwanjye nafashe nk'ibitangaza ni byagenze gute, ese ko mwatubwiye yuko umukobwa atazi uko ubukwe bwagenze, ese byari byagenze gute. Byinshi rero mushobora kwibaza, muraza kubisobanukirwa, kuko nk'uko mubibona bari hano imbere yacu. Reka batangire badusengera, nibamara kudusengera batwibwire, nibamara kutwibwira ubundi batuviri muzi n'imuzingo iyo story yose ukuntu yagenze, kuko mu minsi iri imbere bari nokudutegurira igiterane cyo gushima Imana cyangwa se cyo gutanga ubuhamya, kuko hari abantu wenda batashye ubwo bukwe kugeza na n'uyu munsi bakaba batarasobanukirwa ukuntu ibintu byari bimeze. Pasi rero arashaka kuzabavana mu rujijo akababwira uko icyo gihe byari byifashe, ababivuga uko bitari nabo bakabasha gusobanukirwa bakava mu rujijo. Mwatangira mudusengera, mwamara kudusengera ubundi mukatwibwira tugatangira story yacu neza. Reka dusenge Imana. Imana uri Imana nziza, uri umufasha utabura kuboneka. Akanya nk'aka turagushimye, turaguhimbaje, tugushimye imbazo n'urukundo rwawe, tugushimye ko wabanye natwe kandi watwiyeretse, ukaturemera uyu munsi ngo tunezererwemo. Izina ryawe nirihimbazwe. Wabanye na bene data bashyika ahangaha amahoro, nabyo turabigushimiye. Turasinze cyane kugira ngo ukomeze muri iyi gahunda turimo, ibiganiro tujye kuganira ubibemo, n'ubyumva uwo ari we wese bizamukore ku mutima, kandi reka bivemo icyigisho kizagira umumaro mu izina rya Yesu. Ngwino ukomeze kutwiyereka muri byose tubigusabye, twinjye izina rya Yesu Kristo, urakoze. Amen. Murakoze. Nitwa Habumugisha Pacifique, ntuye mu Gatsata, ndi umugabo umaze ujya kumara amezi abiri yubatse urugo. Nsengera Nyamugari, ndirimba muri korali yaho ya mbere yitwa Yaspi. Imana iduhane umugisha. Murakoze. Nitwa Umukiza Teta Francoise, uyu mureba hano ni umutware wanjye, nk'uko abivuze tugiye kuzuza amezi abiri tubana, ndi umufasha. Murakoze. Ndahera ku munsi wo kuwa gatanu ubanziriza ibirori, kuko niho byabereye. Twapanze ubukwe nk'uko bisanzwe kuwa
kwa gatanu ku itariki 26 ubukundi bukore kuri 24 bigeze ku isaha ya saa 3 zirenga umukobwa aza gusasa nkuko bisanzwe arasasa arangije arataha amaze gutaha ageze mu rugo hashize akanya gatoya banampamagara bambwira ngo yagize ikibazo abampamagaye bampamagaye bankanga bambwira ngo arapfuye ngira ubwoba nk'umuntu ufite ubukwe mu gitondo bintera agahinda gakomeye bituma nanjye mpita mfata umwanzuro wo kujya kumureba ngezeyo nsanga yarembye koko ntago ari kubasha kuvuga ntago ari kureba nta kintu na kimwe ari gukora nageze nk'umunyamasengesho numva ko ari za mbaraga zishobora kuba zateye cyangwa imyuka mibi ndasenga imbaraga nari mfite numva zirarangiye nitabaza abanyamasengesho baraza turasenga numva twarasenze umwanya munini ariko bigeraho numva ko imbaraga twari dufite zishize turi gusenga yaregutse aravuga ngo ntago nimutuze sinshaka ko abantu bakomeza gusenga arambwira ababwire bacaceke ndababwira baraceceka ngira ngo arorohewe arambwira ngo teta wawe ntawe uhari tangira kumbwira nk'umuntu utari uri kuvuga hari mundi uri kumuvugiramo arambwira ngo ntungushire wawe ntawe uhari ambwira ngo ntiwasenze ndambwira narasenze ngo usishakire undi numva numvaga ari ibintu bitabaho bintera ubwoba ndifase ibintu byatewe n'iki ntaha abadayimoni ndasenga turasenga numva twasenze igihe kinini nitabaza abunzi bose bafite umwuka wo gusengera abantu bafite iyo mpano biranga bigera nka saa 8 nitabaza umuyobozi wacu perezida wa korali ndamuhamagara ndamubwira twagize ikibazo umufasha wanjye twari dufite gahunda yo gukora ubukwe mu gitondo ariko ubu yagize ikibazo yasaze yo kabyara yaje yihuta izo saha saa 8 afata imodoka araza dufata umukobwa tumukura aho yari ari ku muhima tumuzana mu Gatsata kuko nibwiraga ko yenda biri guturuka aho yaba ari tugeze mu Gatsata turasenga ariko nkomeza kugira ngo n'utuntu turi buhite dushira mu gitondo nkora ubukwe turasenga saa 9 saa 10 saa 11 n'ebyiri ziragera atarakira izo saha zigeze haboneka ikibazo kibaza se ko yafashwe ibintu bitaratunganywa byo mu rugo aho yabaga biratunganywa gute umva mpita mfata umwanzuro wo kujya gukurikirana iby'iwabo umusiga bamusengera basigara basenga ngenda njya kuroganiza ibiri bwakira abantu mvuyeyo ndongera ndahanyura kugira ngo ndebe ko yakize bigeze mu masaa 2 n'igice nsanga nta kirahinduka ndabyirengagiza mu mutima numvaga mfite imbaraga z'umutima zizeye ko biri burangire ndagenda ntanga imyenda ku bantu bari kunyambarira nambika abagariso nambika n'abasista bari twari kuba turi kumwe n'abamama bari bamperekeje mbaye imyenda bose nta muntu wari ubizi nari nakomeye umutima mvuga ati uko biri bugende kose ndajya kumufata yabaye muzima hashira akanya tumaze kwambara abantu bo mu cyaro bose baje nta muntu uziha bari bazi ko tugiye gusaba banambwira ngo tujye kureba kwa mezi twinjira mu modoka n'abantu bari banyambariye tugereho aho ari ninjiye baramubwira ngo sheri wabaje kukureba anambwira ngo ntago ngo nta sheri mfite njye mbanza kwikanga anambwira ati sheri wawe aje kukureba mu mujye mu bukwe ati nta bukwe buhari ndahubwo ngiye kujya ku kazi bari kumpamagara njyewe nk'umuntu hejuru y'ibyo nari nabonye nari nihanganye vuga ngo birashira icyo numvise ari ikintu kitoroshye nanjye ako kanya numvise bihindutse mu mubiri baranterura bankira mu modoka baranjyana barankingirana birindaga ko hari ikindi kibazo naza kugira ku telefone zose bazitwaye baragenda barankingirana saa 4 saa 5 saa 6 saa 7 bari gusengera umukobwa nanjye bankingiranye mbibutse ko hari imihango mu gitondo yatangiye y'ubukwe ubwo bukwe bwabuzemo umukwe haburamo n'umugeni ngo no kuvuga ngo twebwe turaho bamwe barategereje umukwe ari hehe umugeni ari hehe abandi bari kwigira inama bavuge ati reka tuvuge dusabe nk'abantu batari inaha batari mu Rwanda bari imahanga buri muntu wese agenda azana igitekerezo cye undi igitekerezo cye ariko bigeze hafi saa 8 ndakeka saa 8 cya saa 9 bigeze aho ngaho nibwo bigira inama
bari bategereje umukwe, bategereje n'umugeni bamubuze. Bamwe bari bitangiye kugira inama bavuga ati reka tubasabire nk'abadahari, tuvuge ko bari mahanga. Ariko bamwe muri bo bigira inama baravuga ati ibi bintu ntabwo byaba ari byo. Baje bahise baza kundeba baranjyana, kugira ngo ahubwo kugira ngo badusabire twese nk'abadahari, ahubwo nge bavuge ko umugeni atari inaha adahari. Ndagenda nicara muri tente, abandi bicaye mu matente bategereje ko umugeni n'umukwe baza. Nanjye ubwo namaze kwakira ko ndi busabe ifoto. Hashize akanya umukozi w'Imana umwe njyewe ubwo bohereje imodoka iza kuntwara, iraza iramfata injyana habereye ubukwe. Nicara muri dote, ubwo bari bamaze gufata umwanzuro yuko bari bunsabire ifoto nk'umukobwa udahari. Umwe rero yigira inama wapi, yarataraba muzima bakiri kumusengera. Umwe rero mu bari kumusengera yigira inama aravuga ati ibintu birakomeye, ariko kugira dusabe ifoto reka tumuterure tugende tumwicazeyo dusabe ahari, nibirangira tumuterure tumujyane mu rusengero asezerane umugabo amucyure mu rugo, bazaba bamusengera azabakira. Ubundi ni kuno mwanzuro bari bafashe. Baramuterura bamushyira mu modoka baramuzana, bamugejeje hafi y'aho turi bugusabira, bamuha abantu bamufata mu maboko yinjira mu kidari cya muri tente bamufasha amaboko. Kubera abantu bari aho uyoboye MC yabimenye, abasaza bombi bamenye ikibazo gihari, nubwo ngubwo hari hasigaye gukora ibintu bihuta kugira ngo atongera gufatwa bitararangira. Kuno kuvuga ngo yaraje ahageze bahita batangira ya mihango y'ubukwe, ntangira kumwambika impeta. Kumwambika impeta nabwo nabimwambitse ku ngufu kuko ntago yabashaga kuzamura kuboko, nayifashe namufashe kuboko ndakuzamura mwambika impeta. Namubwiye ijambo namubwiye ndagukunda kugira ngo nemere ko twari tugeze mu masaha cyenda nibwo twari dutangiye dote. Ariko abandi bo ibisabwa mbere bari babikoze, ahubwo bategereje umukwe n'umugeni. Ibyo ngibyo ntago byakozwe nkuko byari byateguwe. Uko twe twabiteguye twumvaga turi butekera abantu bakiyarurira tugakora amabife. Rero umukobwa yari yagiye afite n'amafaranga ayaburagaho nari nana yamuhaye, yitegura kujya guteka, yanashatse n'abantu n'ibintu byaguzwe, ariko yafashwe bitarakorwa. Abaje rero kubikora basanga yagize ikibazo, bose barigendera, ntibyakorwa. Habura umuntu unabikurikirana, ntibyigeze bikorwa. Numva rero mu gitondo maze kubona ko binakomeye gutyo, nge nigira inama y'uburyo najya kugufasha mu guhagarara muri wa mwanya kugira ngo tuze kwakira abantu. Dushaka ubundi buryo dutanga komande kugira ngo tuze kwakira abantu, twebwe ubwo ntabwo twigeze duteka. None se kumvaga umukobwa yagize ikibazo cyo utifuje guhita winduhagarika kugira ngo cyose kibanze kirangire. Njyewe icyatumye ntahagarika ubukwe ku bantu basenga nibo babyumva, umuntu ntago biba bidutunguye. Akenshi na kenshi biba umuntu afite amakuru. Rero nari mfite amakuru, rero numvaga ko mu kwizera kwanjye ari bukire. Baje bamufashe mu maboko. Uyoboye gahunda ari we MC yatangije umuhango w'ubukwe, kwa kundi wambika umuntu impeta ukamuha impano, nicyo cyese gitangira. Mwambika impeta nubwo bitanyoroheye kumuzamura ukuboko, kandi ntabwo byari ngombwa ngo abantu bose bamenye ibibazo byabaye. Habayeho no kwikaruma kugira ngo abantu bose atabibona, nzamura ukuboko atabishaka, ariko nkabona kuzamuye ku ngufu ndayimwambika. Namubwiye ijambo ndamubwira ndagukunda, arambwira ngo ibyo birakureba. Nibwo nabonye ko bya bintu biri seriye.
numva nanjye ndahindutse ariko ndavuga uko biri kose ndakora ubukwe imana yavuganye nanjye ntago izambeshye azakira turangije nuko ngo impano hatanzwe impano nke kugira ngo bazamuke yicara ruhuke kugira ngo bakore ibintu vuba birangire kare tuta tuzusubira muri tente turicara dukomeza indi mihango bamuzamuye mu maboko twicara muri tente kwicara byo byari bishobotse kuko nari namwiyegereje numvaga ko nigira ku ruhande ndi bumugarure yes njyewe uko nabibonaga kubera iminsi twari tumanye igihe kinini nari muzi yaba ari umuntu tumaranye iminsi mike ne kuvuga ko ari ibintu asanzwe arwara akavuga ko ari uburwayi ariko nari nabonye ko ari izindi mbaraga ari ibindi bintu byaje muri we yohererejwe kuko nabonaga ko atari we hari igihe uba uri kumwe n'umuntu ukabona muri kumwe ariko adahari nabonaga ameze nk'umuntu udahari nk'umuntu wagiye ibitekerezo bidahari urumva iyo umuntu yakiriye izindi mbaraga cyane cyane nkanjye ntago ari ibintu nari mbonye bwa mbere kuko nari nsanzwe nsengera abantu urumva rero umuntu wahuye n'ikibazo imyuka mibi yahuye n'ikibazo cy'imyuka mibi ntago wamuyoberwa tuvuye urumva muri dote twavuyemo bamufata amaboko bajya kumwambika aho yambarira akigira aho yambarira yazamuse bamufasha ukuboko bisanzwe ariko byasaga nk'ibyagabanutse ariko ubona ko adahari ubona ko yazanye agatege bitandukanye n'uko yari ameze mu gitondo ariko uko biri ubona ko ari kugenda agarura agatege yes nimeza icyo gihe igihugu yari umufasha wawe uvuga ati rwari urugendo rutoroshye ariko mu by'ukuri ndashaka kwifuza kumenya ese ibyabaga wowe wari ubizi ese wumvaga ari ibintu bimeze gute ese wabimenye ryari uko ibyo byose byabaye ibyo byose akubwiye byo nta na kimwe nari mbizi ntabwo nigeze mbimenya kuko cyakora wenda nk'uko ari kubitangamo ari kubivuga nyine gutyo nk'uko ari kubikuganiriza nanjye niko yabinganirije ibyo byose akubwiye byo nta na kimwe mbizi igihe icyo nibuka ni kuwa gatanu nzi neza ko ubwo nari nazanye na Marene tukaza tugasasa twamara gusasa nari ndi kumwe na sista nyine turataha na Marine turatahana tubenye nabwo mubwira ibindi bimwe nari nasabwaga nyine wenda ntari naka ubona ku kamwanya kutwara utuntu tworoheje nahise na nyine tugera mu rugo njye nageze mu rugo ko mu rugo hari hariyo abana benshi muri famiye abari baje nasanze abantu benshi nyine batandukanye bamwe bakiri mu mirimo n'abandi baryamye ubwo nyine nanjye rumva byansaga kugenda nkajya gutunganya ibindi bintu ntigize ntunganya kubera nyine umwanya mukeya naragenda bitunganya bimwe ndabafasha gusa nyine icyo nibuka nuko nicaye gusa nkaruhuka namunumvaga ndushyeho ndanye ndabareka mbe ndutse nicaye hanze mba nyine ndasohoka mba nicaye hanze nicyo kintu nibuka gusa njyewe nawe naramubajije turi mu bukwe naramubajije ndamubaze ko na ndeba ko wambaye ikanzu turi mu rusengero dote yarangiye mbona nyine baratsitse ariko nyine ndabareka dukomeze ubwo ibindi ndibuze kubyakira ibisobanuro nyuma
ibyo byose gusa uko mbibona nyine muri filme cyangwa mu mafoto mbona ko mu bakobwa nari nateguye bose barambaye kandi abenshi ntago bari bazi aho doti iri bubere nkubeshye nakuganga babarangiye ne abagabo kuko nabo ubwabo ntago turahura ngo tuganire ariko harimo n'abagiye bahayoberwa nk'abantu benshi nyine abahamagaraga nka telefone yanjye ntibabashe kuba bayifata icyo gihe bamwe bagiye bahayoberwa ariko benshi muri bo narababonye nabonye nyine barambaye ariko urumva mu kwambara nanone uko nagiye mbibona nk'uko wenda kubera ko ari njye wari wagiye no kubarebera imyenda bamwe nyine bari bigeze bamwe bari bayizi ariko nk'imikenyero nko muri dote urumva bose ntabwo baba bayizi uko nabibonye uko ne nabateguye siko bambaye buresi yagiye bagiye bambara imikenyero itandukanye nk'uko ntabwo bambaye ntabwo ariko nari nabipanze ngiye kuryamenye ko ndi mu bukwe bwanjye turi mu rusengero ndumva ari nko muri reception nyine hanyuma nibwo twari twicaye ngiyewe namenye ko ndi mu bukwe barambwiye ngo haguruka ngo usezere ngo umuryango w'iwanyu ngo babwire ko ugiye ngo bwaho ngwino nawe uze tukwereke tugutambagize mu muryango winjiyemo ubusuhuze aho nibwo nahise menya bose ko bambwiye njye gusezera ariko nyine sinirwa mbitinda kuko numvaga ndi buze gusubiza ibintu inyuma nanjye ndabusezera njya no gusuhuza n'uwo ndimo ngenda nanishimye numva neza ko byanze bikunze nakoze ubukwe ngenda ndabikora ibya nyuma y'aho ngaho byo ndabizi ntago mbizi kuko iyo mba mbizi nanjye ntago naba nicara ngo numve ngira agahinda nyine kuko ntakoze ubukwe ubukwe murabukoze mu gihe intambara ziri kuba nawe uri mu rujijo nubwo wenda ari umunyamasengesho wa kumwe n'umunyamasengesho bagira imbaraga icyo gihe wiyumva gute nk'umuntu byanteye ikibazo numvaga imbaraga zashize ariko mfite icyizere cy'uko imana ishobora kumukiza navugaga hejuru y'amakuru mfite n'ibyo imana yavuganye nanjye ntabwo ishobora kunkoza isoni kakagena numvaga uko biri bugende kose ari bube muzima nari ngifite ubwo urumva resebusiyo yararangiye amaze kurangira resebusiyo tujya gutwikurura twarabirangije kuko mu gitondo twari dufite gahunda yo kujya mu majyepfo iwacu nicyo cyahise gikurikizaho bukeye nubwo akubwiye ko yabibonye ko asize imiryango anaramukije iyo asanze we yumva ko aribwo yabibonye ariko njyewe uko namubonaga turi gutaha nabonaga agifite ikibazo kuko naramuvugishaga nkabona ntashaka kuvuga nkabona ntagahari rero twageze mu rugo ndavuga rero reka nsenge mureka aryame turebe ko mu gitondo yaba yaramutse neza tukajya imuhanga numvaga ari icyo kintu kiri kumpa kuraje mvuga ko imuhanga bari biteguye ko abana bari buze kuko niho mu rugo ubukwe bw'iwacu niho bari kubukorera numvaga icyo ngicyo ari cyo ndwana nacyo cyane naramusengeye ahita ajya kuryama agiye kuryama rero mu gitondo bumvikanye n'umunyamasengesho wari wizeye yuko ari mu gihe cya kibazo we nabyutse imbere yanjye rwose mbona afite imbaraga ni nawe wambajije se turagenda asanga mbona yabaye muzima turagenda dukora imihango iraba iwacu ari muzima tutaha ari muzima yego
urikumva ntibishobora kubura nanye nagendaga nsengera mu mutima mvuga Imana imbabarire ntibize kubera mu nzira Imana imbabarire nitugerayo ntibibe urumva cyari ikibazo ariko ntibyigeze byongera kuba kuva icyo giye kugeza ubu ngubu wigeze ujya mu rusengero cyuzuye mu mushinga Imana kubera yes haciyemo icyumweru njya gushima Imana murakoze hejuru y'ibintu byabaye nari maze kuvuga nafashe umwanzuro ndavuga hari abantu bumvise amakuru kundi hari abagenda bayafata uko atari ndavuga reka mpange ikintu igiterane tukore ijoro ryo gushima cyangwa umugoroba wo gushima Imana tukore igiterane dutangiremo ubuhamya abantu badafite ayo makuru bayamenye abari mu rujijo nabo bave mu rujijo noneho dukomeza ubuzima ariko abantu bazi ukuri kw'ibyabaye tuta dupanga gahunda yo gukora igiterane cyo gushima Imana kizaba ku itariki 3/11 kizabera ku mudugudu wa Nyamugari uvuye mu mujyi uratega ukagera Nyabugogo kuva Nyabugogo ugakomeza inzira ijya igatuna ukagarukira hano bita Kanyonyomba mu Gatsata gera Kanyonyomba ukazamukira ku rusengero rw'abadive ni haruguru mwiyo karitsiye oya ntago tuzakishyuza hejuru y'Imana yadukoreye ntago twakwishyuza tewe n'ibyabaye nuko Imana yahabaye nabisabye sheri ndamubwira ati se bitewe n'iby'Imana yakoze ikadukorera ubukwe nyamara kubw'abantu bari bazi ko bitari bushoboke natwe ubwacu twarabonaga ko bidashoboka waretse bwibuza tugasaba ku mudugudu turiho bakaduha umwanya wo kuzashima Imana ariko nyine tugatumiramo inshuti bamwe nyine nk'uko yabivuze nyine tukabasha kuba twabaho bimwe mu buhamya bakabasha kumva uko bimwe na bimwe byagenze atari kubyumva mu makuru ngo nze umwe azabaganirire bimwe undi ababwire ibindi bwibuza nyirubwitewe abaho ubuhamya bufatika tunirwo gushima Imana nabo n'abagenzi bacu bari dushima Imana kubw'abantu benshi bari bahari kuko benshi bo barabizi nange rero ni kuri uwo munsi ku itariki 3/11 uyu mwaka nibwo nyine nange niteguye kuzashima Imana nibwo nzabohoka nkashima Imana nkatanga bimwe mu buhamya bw'ibyo nyine nange nzi ibindi rumva ntabwo najya gutanga ubuhamya bw'ibyo nazi sheri bazagenda bivuga okay, icyo nabasha kubwira abantu badukurikiye kuri uyu mwanya niba utangiye umushinga nk'uyu nguyu w'ubukwe ni byiza pe hari abantu bawutangira wenda bitewe no kwizera k'umuntu akagendera muri uko kwizera afite ariko ikirenze kuri ibyo nabashishikariza gusenga ko gusenga harimo izindi mbaraga gusenga ubasha kumenya amakuru kuko urumva nk'uko Sheri wenda abivuze we yari afite amakuru menshi yarutayo nari mfite sibye ko nanjye harayo nanjye nari mfite ko nanjye mu makuru nari mfite igihe kimwe nyine nyitangira uno mushinga mbere yawo naranawutangira nakunze gusenga rimwe Imana ivugana nanjye nyura mu bahanuzi umukozi w'Imana nyine Imana irambwira ati mwana wanjye nzagukorera ubukwe ukiri umwana mutoya ko nge numvaga bitewe n'ubuzima aho nari ndi numvaga nzakora ubukwe imaze gukura mu myaka yindi nyine igiye kuzaza tukaravuga ati nzagukora ubukwe ukiri umwana mutoya bya mu myaka uri kubarango bivizo 2020 mu yindi myaka igiye kuzaza ntago aricyo gihe ngiye ubwanjye nzabukora ukiri muto ntago yigize imbwira umwaka cyangwa itariki cyangwa ukwezi gusa yarambwiye ngo nyiri umwana muto ariko nyuma yaho irongera ivuga nange yarambwiye ati ikimenyetso cya mbere nuko mu bukwe bwawe benshi bari barinangiye imitima bazakizwa ayo niyo makuru njye nari mfite urumva nyine nkanjye bitewe no kwizera kwanjye naribazaga se mu bukwe bwanjye abantu bazakizwa gute ntabwo nabikururaga mbyumve ariko bitewe n'ubuhamya buhari nzi neza ko abagenda badukurikiye hari ababasha kubyumva benshi mu bari bafite imitima inangiye nzi neza ko bamaze gukizwa ni benshi pe
kuko nabari baje mu bukwe bagiye bumva ibyabaye bamenye biri kuba benshi baravuga ati bamenya ko n'ubundi kugaruka ari kubwa amasengesho baravuga ati burya koko amasengesho hari ikintu akora urumva nange ngomba kubashishikariza gusenga cyane bashyizeho umwete murakoze ngiye ku giti cyanjye ikintu cya mbere nabanza kubwira urubyiruko abapanga ubukwe icya mbere ni ugusenga nkuko yari abivuze icya mbere ni amasengesho ahanini hari abantu bumva ko amasengesho ashobora gukuraho ibintu wo gusenga cyane bitumye ngo ibintu bivaho nabonye atari ko bimeze ubwo amasengesho agukomeza mu kintu winjiyemo cyari kukugusha kuko amasengesho ni imbaraga kuko ikintu gitumye mvuga gutyo ushobora kuvuga ngo amasengesho ngiye kuyasenga ngo kugira ngo bitazaba byakubaho ukavuga ngo Imana nasenze ntiyanyumvise rero ikintu amasengesho akumarira ni ukuguha imbaraga zo gukomera icyatumye nkomera rero ni uko nari nasenze rero ndabashishikariza gusenga ikindi cya kabiri bakagira urukundo hari igihe ushobora gushaka umuntu umukurikiyeho ibintu cyangwa umukurikiyeho ikindi kintu ibingibi uhuye ikibazo nk'icyo uraregret ukibaza se ko ibyo ntashakaga atari byo mbonye rero iyo ufite urukundo ruherekizwe n'amasengesho ibintu byose birashoboka murakoze nshimiye abari badukurikiranye abadukurikiranye ni benshi harimo abaturuta harimo ababyeyi harimo abo turuta ariko ndabashishikariza kuba hafi y'Imana kuko nzi neza ko icyo yavuze no kugikora iragikora Pawulo yandikira Abaroma niwe wabivuze 12 umurongo wa mbere arambwira ngo ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwa gukwiriye rero icyo navugaga uyu mubiri dufite dushobora kuwutunga tukumva ko twawujera bigakunda ariko muri twe habitsemo imbaraga twe tutazi zigaragara ugeze ku kibazo runaka rero icyo nshishikariza abantu bankurikiye twemerera Imana abari ituyobora iyi mibiri yacu abari yiyobora kuko twebwe nta mbaraga zo kwiyobora dufite Imana ibahe umugisha amen Mwami Yesu turagushimye dushimye kubw'izina ryawe tugushimiye kubw'urukundo rwawe ukomeje kudushyiraho ku manywa na nijoro tugushimiye kubw'uburinzi bwawe tugushimiye ukomeje kuba mu ruhande rwacu izina ryawe rihabwa icyubahiro Mana turagushimiye kubw'uyu mwanya wemeye ko duhagararamo tugushimiye na bene data wemeye ko mwami Imana twaganira tukabaha bimwe mu buhamya bwacu izina ryawe rihabwa icyubahiro Mana ndakwinginze kugira ngo ukomeze imitima yacu kandi ukomeze uduhe imbaraga ndakwinginze wera wa Isiraheli nyemera mwami Imana buno buhamya dutanze kugira ngo bugire benshi buhindura mu mitima yabo ndakwinginze wera wa Isiraheli reka ukomeze burumwe wese kandi nabandi benshi bagiye gutangiza uyu mushinga ndakwinginze ngo barinde bimwe byababaho nk'ibyatubayeho ndakwinginze kugira ngo imbaraga zawe zibabeho mu izina rya Yesu Kristo urakoze nyagora ku ngoma tubisabye twizeye kubw'umwami Yesu Kristo amen.